Abana, dusome igitabo. Bizadufasha mu buzima. Mumpe urubuga nsome. Abana, ndabasuhuje cyane. Mbahaye ikaze muri uyu mwanya ungana n'iminota 15, ababyeyi babaha ngo musome ibitabo buri munsi. Mubashimire cyane. Gusoma ibitabo nibura iminota 15 kandi buri munsi ni byiza. Bituma mumenya gusoma neza kandi vuba. Bityo bikazaborohera kwiga n'andi masomo. Uyu munsi rero, agatabo tugiye gusomera hamwe ni agatabo kari mu cyiciro cya gatatu. Kagenewe gusomwa n'abana bimenyereza gusoma, biga mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza. Kitwa Ndate Umubyeyi Nkunda. Aka gatabo karimo umuvugo umwe mu yahize iyindi mu marushanwa Yandika Rwanda ya 2017, 2018. Uyu muvugo wanditswe na Turikumwe Listine. Yanditse uyu muvugo afite imyaka 16, yiga mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye. Nzajya nsoma, ningera hagati mbabaze ibibazo, numve ko ibyo turimo gusoma murimo kubisobanukirwa neza. Kandi nindangiza gusoma, muramfasha dusomere hamwe. Ndagushimiye cyane ko ugiye gutega amatwi nkagusomera, nkakubaza ibibazo ukansubiza, kandi twarangiza tukongera tugasomera hamwe mu ijwi riranguruye. Ngaho reka dutangire. Utege amatwi, sibyo? Ndate umubyeyi nkunda. Reka nkurate mubyeyi nkunda, nkurate simba ubaruta bose, kwitwa uwawe mbiha agaciro. Kuri njye njyewe undutira bose, ukwiye ibyiza by'u Rwanda. Natwe abawe turagushima, uhora utwitaho buri munsi, ugahora iteka uduhora hafi. Ngaho subiza. Ninde ubaruta bose? Twasomye ngo ni umubyeyi. Nanone dukomeze dusome. Uratwitangira igihe cyose, ukanadutoza imirimo yose. Mubyeyi wuje urukundo iteka, urwo udukunda ruruta byose. Wanadutoje kugira neza. Umfasha byose ngakura neza, maze ukanampa uburere bwiza. Ngaho subiza. Ninde udutoza kugira neza? Twasomye ngo ni umubyeyi udutoza kugira neza. Nanone dukomeze dusome. Ubwiza bwawe burahebuje. Ubwiza ntaka si uburanga, ubwiza ntaka ni urwo unkunda. Indyo nziza turayihorana ngo dukure neza abana bawe. Reka njye nkuratire abatakuzi, uri mudasumbwa w'ibihe byose. Ngaho subiza. Ni ubuhe bwiza ataka? Twasomye ngo ubwiza ataka ni urwo amukunda. Nanone dukomeze dusome. Uruta ibindi birezi byose, ntacyo nabona nagutura, ngutuye u Rwanda rwa Gasabo. Waritanze tugana ishuri, tugira ubwenge turajijuka. Waradukunze unaduha byose, tugira ubwenge tumenya byinshi, ikoranabuhanga ntiridukanga. Twe abana bawe turakurata, komeza udutoze uburere bwiza, turagushimira ibyo wadutoje. Reka nguture iyaremye byose, gahorana amata ku ruhimbi. Ngaho subiza. Kuki aba bana bashimira umubyeyi? N'abasomye ngo baramushimira kubera ibyo yabatoje. Ngaho noneho dusubiremo iyi nkuru yose tudahagarara, kandi nawe umfashe dusome mu ijwi riranguruye, sibyo? Ndate umubyeyi nkunda. Reka nkurate mubyeyi nkunda, nkurate simba ubaruta bose, kwitwa uwawe mbiha agaciro. Kuri njye ngewe undutira bose, ukwiye ibyiza by'u Rwanda. Natwe abawe turagushima, uhora utwitaho buri munsi, ugahora iteka uduhora hafi. Uratwitangira igihe cyose, ukanadutoza imirimo yose. Mubyeyi wuje urukundo iteka, urwo udukunda ruruta byose. Wanadutoje kugira neza, umfasha byose ngakura neza, maze ukanampa uburere bwiza. Ubwiza bwawe burahebuje, ubwiza ntaka si uburanga, ubwiza ntaka ni urwo unkunda. Indyo nziza turayihorana ngo dukure neza abana bawe. Reka njye nkuratire abatakuzi, uri mudasumbwa w'ibihe byose. Uruta ibindi birezi byose, ntacyo nabona nagutura ngo utuye u Rwanda rwa Gasabo. Waritanze tugana ishuri, tugira ubwenge turajijuka. Waradukunze unaduha byose, tugira ubwenge tumenya byinshi, ikoranabuhanga ntiridukanga. Twe abana bawe turakurata, komeza udutoze uburere bwiza, turagushimira ibyo wadutoje. Reka nguture iyaremye byose, gahorana amata ku ruhimbi. Urakoze cyane gusubiza ibibazo nakubajije. Noneho ngiye kukubwira icyo ukora. Bwira uwo muri kumwe ibintu ushimira ababyeyi bawe. Wakoze cyane gusoma igitabo, kandi ujye usoma buri munsi. Uri umwana mwiza.